njyewe narigeze Rubavu noneho twicaranye igikapu bari kwishyura ngo n'abafite amafaranga nanjye ndakiyuba ngo ni amafaranga nibye ndaje ngazi Musanze njya gufata icyo kunywa ngiye kwishyura asohokamo inzoga ugiye kwishyura asohokamo inzoga yena inje muri butike cyo guhaha umujyamo ushinzwe ibyaragiye kwishyura afunguye agakapu mbona havuyemo inzoka icyo kigenda se iri kugenda inzoka murayibonye mwa ayibonye zima buzima oya ikibazo ni kimwe kuri kuzaruka amafaranga gusa yego nyine yamufashe hari ibintu mbonye hano i Musanze ahantu hafi mu birunga hari umugore wibye igikapu ngo yakibye Rubavu ubwo rero sinzi ese ibyo bikorwa byaba ari wabikoze ko nzi yuko nta wundi muntu ugikora ibikorwa imeze gutyo atari wowe abantu bari mu bwato bari gutembera uko barimo batembera hari igikapu ni wabikoze bino bintu batwara igikapu banitabaje amaze kumenya ko igikapu cyagiye twabashije gutanga itangazo ku bantu bafite amaso hariya ko igikapu ntacyo bafite ababwira yuko byagenda kose watwaye icyo gikapu ubundi tumuhanye ari bukizane kandi n'ibyo yakoze n'ayo mafaranga yatwaye byose y'uburyo kubera yuko nta mubiri umwishyuye ayo rero nohereza ihembe ryanjye karondoze shyiramo ababyeyi nohereza nyakabwirano kohereza isoko uburyo bw'ubuhinzi bw'icyo gikapu wakana w'imari gusa none se iyi nzoka yagezemo gute ndetse kwa radiyo aho nta makurambere wakana muganga ari kubigutegeka giko ubwo se wafata igikapu kirimo inzoka arabunye nakoreza umuti mu kirere avuga ngo arakoreza umuti mu kirere ngiye mfata igikapu kirimo inzoka wa mugabo nawe uri kugenda nawe uri umugenzi wa mugabo siga amafaranga y'abandi kamerama wabonye reba ngibi kamerama jewe bishyiriye ariko nkurikije ukuntu mu nda hari kundya yamusubize niba umuzi ariko njye ntabwo muzi kira gukora ubwo rero ni ugutumikira hari ikibazo ariko umunsi abiri imbabazi